Bakunzi b'Icyerekezo TV rero turabasuhuje. Muri aka kanya twari kumwe na korali Bonheur. Reka tuganire na perezida wayo agira ibyo atubwira ku mavu n'amavuko y'iyi korali. Mbere na mbere murabanza mubwire abakurikiye Icyerekezo TV kugira ngo babanze bamenye abo muri bo na korali yanyu. Amazina yanjye nitwa Ahizampera Alphonse, ndi umuyobozi wa korali Bonheur ikorera umurimo w'Imana ku mudugudu wa Runda kuri paruwasi ya Runda, itorero ry'akarere rya Kamonyi ADPR. Umuntu ashobora kwibaza ati Bonheur, korali Bonheur yatangiye ryari, yatangiye ite mu magambo make? Korali Bonheur yatangiye 1986, itangirana n'abaririmbyi 12 bagize igitekerezo cyo gushyiraho korali kubw'umurimo w'Imana. Umwuka w'Imana wari ubashoboje muri icyo gihe. Kuri ubu korali yanyu ihagaze ite, ifite abaririmbyi bangahe? Ubu korali yacu ihagaze neza, ifite abaririmbyi 77. Imaze gukora audio 2 na video 1, ndetse iri gukora na audio ya 3. Ubu ngubu iri mu mushinga wa audio ya 3. Muri uyu murimo mukora, umurimo wo kuririmba, nka korali Bonheur, imbogamizi muhura nazo ni izihe? Murambwira muri make wenda kuva mwatangira kugeza magingo aya. Umurimo wo kuririmba nta mbogamizi nyinshi zidasanzwe, kuko uyu murimo twawugiyemo ari umuhamagaro. Urebye nta mbogamizi zidasanzwe duhura nazo. Wenda anamikoro atari amikoro mu buryo buri financier, ahubwo bw'igihe bwo gukora indirimbo mu buryo bwihuse kugira ngo dukore ama audio ndetse n'amavisuel menshi. Mu minsi iri imbere korali yanyu murateganya iki? Murateganya gukora gute mu gihe tugitegereje ko Yesu agaruka? Mu gihe tugitegereje ko Yesu agaruka, twitegura gukora umurimo w'Imana nk'uko bisanzwe, tuvuga ubutumwa hirya no hino. Turategura amasorti, biterane, ivugabutumwa hafi iwacu, door to door, cyangwa se hafi aho dutuye, tukabwira abantu Imana, tukababwira ubutumwa bwiza bagahinduka ko Yesu ari hafi kuza. Ni ibyo ngibyo duteganya. Ni ubuhe butumwa mwagenera andi makorali ari mu Rwanda aririmba nk'uko namwe muririmba? Ubutumwa twabagenera ni uko twakora uyu murimo twahamagariwe wo kuririmba nk'abazagororerwa, tukawukora tuwukunze kandi tukawukora neza mu gihe tukiri ku isi. Murakoze cyane.